Amafaranga yanjye. Umugore we. Naho amafaranga yanjye. Umugore we, jewe rero kazi nkwereke jewe. Urumva jewe? Twumvikane. Urumva? Urampa amafaranga yanjye. Ndakurasa. Nampa amafaranga yanjye. Baho. Koko. Baho. Wahuze ahantu tuba twaragiye ariko. Umva, nampa amafaranga yanjye. Ugiye. Mva mu rugo kwanza we. Genda ujye kuvuga ko nta mafaranga Nampa yawe dufite. Ntabwo nicara abanyamafaranga. Buretse. None se ndi kwibaza uno mpora n'uri butange amafaranga, nshaka amafaranga. Uretse. Kwanza ni nawe wena nawe wena aya mafaranga yawe. Buretse, twumvikane. Ndakwica wowe. Umva, Eh, we. buretse. No. Ndakwica. Ndakwica wowe. Buretse. Amafaranga yanjye. Twumvikane. Shama vuga. Narakubwiye no. Turi mbese ngo cyane kinyicara imbere kindeba gusa. Ibishyimbo se mvuye kuzana biri he? Simvuye kwa Domina, hari ibyo mpasanze, ntabwo nsanze barabimaze, nta n'ikintu dufite cyo guteka none. Teka. Murambwira ibyo. Wirirwa ubunga se uvuye kuzana iki, ntabwo uvuye kubishaka? Wowe se wiriwe wicaye hano, wowe wiriwe wicaye hano wari uri kumara iki? Ariko wa mugore we, uragira ngo nzahukane ngo usige muri runo rugo? Wagiye? Ugenda ujya he? He, ibaze wagiye ra. He, naba ngize amahirwe ugiye. Uhinga biriya bishyimbo nta mbuto wasize mu kibindi? Akaro kamwe gasigaye k'umuteko umwe ni kuri kuvugira ayo magambo. Ese ubundi nagateka ndagerekaho iki? Gerekaho iki? Uragira ngo ugerekeho bino birenge byanjye se? Nimba ubona ndi bubigerekeho, mbigerekeho. Jya kugishaka nyine. Ejo bundi ibintu wakoze ubundi urabyibagiye, buriya ra urabyibagiwe. Umva nkubwire. Ubundi wowe, ubundi reba, genda, urumva, genda kwa Domina. Nabonye ejo ndafite ihene nyinshi yarazigurishije, genda kugurizemo ibihumbi byibuze nka 20 cyangwa 30, ubundi uze nkwereke ikintu dukora. Ba bagore mwirirwana ntabwo baba bafite ibintu ariko. Uzayakura he rero nimara kuyaguza? Njyewe mfite ibiraka ejo bundi. Ibiraka se ninde uzabiguha? Kuzabimpa. Ninde uzabiguha ibiraka? Ako warasaze we, ndavuze ngo genda ushake amafaranga uze muri midi uzabimpa. Urambabari, tuzayakura he? Uzayakura he? Nta mbuto tugifite. Ejo bundi se n'izaba yeze tukayigurisha. Izera ryari? Nyine wewe ugenda ubanza ushake amafaranga maze ureze umushinga Oya, wo ntabwo ibyo kuyagura uzamutse. mbyemera ererere, ntabwo nabyemera. Abagore mwigana mu itsinda ntabwo muhora mufata, genda ubabwire baguhe. Oya. Ejo bundi ntibazaguha. Ntabwo baza, ntabwo, oya, ibyo bintu wibimbeshya. Kabireke ndebe. Ubwo se uri kwirirwa wicaye, urimo uririrwa wicaye ngo uza ubwo basi uzi ubimbwira no mu kiraka. Kabireke ndebe icyo urya, noneho ndebe ko uteka ibi birenge byawe noneho. Yego shahu we. Aha. Wewe ugenda ujye gushaka amafaranga. Nayo njya gushaka. Njye nzayishyura nk'uko bibizi. Ikiraka se uzagikura he? Ibiraka? Ibiraka se byarabuze? Ejo najya kurashaka ko naburaye. None ko iyo ubanza ukajya kugishaka ukareka kwirirwa wicaye. Ariko wowe wajya ukazana amafaranga. Oya, ntabwo njya kuyazana. Kandi urugo ndarugutamo. Ariko uraruntama, wabyemera ko wibeshya uruntemo wanzanye utanshoboye. Genda uzane amafaranga. Nayo njya kuzana. Ngaho bireke ndebe icyo uza kurya. Ndebe guteka ibi bibumburi bya ngaha. Ibyo birenge uzabishyira mu nkono ngo ajya ku bishyimbo. Wagiye kureba Domina akaguha amafaranga ukaza tukarya. Oya, Domina ntabwo yama, ariko wenda Mutesi we muri keya yaragize yarafashe, wenda yayama, najya Se kumureba kare nkajya kose. kumubaza. Kare kose se genda ujye Buriya se kumureba. buriya arayampa? Ah, abagore iby'abagore ko we ntubizi. Genda wowe mubwire ko rwose ibintu bimeze neza uzaza agahita yaguha. Ntabwo mbizi nimba ari buyame. Ahubwo arahande se. Ntabwo mbizi. Simwirwa mu bugambo mucocorana muganira mutera ubutukuru bw'akaritsiye yose umudugudu. Ndajya namubwira ukuntu rwose agomba kuguha amafaranga. Kandi mubwire ko nanjye nzayamuha. Uzayamuha ryari se? Ah, wewe wireka ibyo ngibyo bindekere. Ibiraka birahari, akazi karahari. Urabyuka ujya mu kazi se? Weho genda vanga ujye kuzana amafaranga. Urajya guhingira ahandi cyangwa ntabwo Ibintu arimba ujyayo? turanajyana. Icyo se ni ikibazo? Wewe cyane uzana amafaranga ubundi ibindi bindekere. Reka ngere njye kwa Mutesi, ariko simbizi. Vuga wihuta hatarisubira usujya ugasanga yagiye ubundi. Genda uzane. Hari ikibazo? Amafaranga ejo nzayabaha, ntugire ikibazo, nta nubwo tuzatinda kuyabaha. Uzayamuha ryari? Nakubaze mubwiye nk'ibyumweru cyangwa ukwezi, ariko tuzayamuha. Aha. Ibitoki byose bigiye kwera, tuzaba twagurishijemo bimwe, tuzamuha bitagiye kwera. Aha, reka njye njye kwitera utuzi nyine, nze kuza kujyaho mu kanya. Kalisa, rega ntabwo utegereje nakubuze. Komera munyakazi, mwana w'ama. Komera. Bimeze bite se? Turaho. Dore nari nazindukiye iwawe ngo ndebe ko wajya kureba ako karaka ngo bimeze bite. Akaraka karahari. Akaraka karahari, hari ako guhinga, hari ako kubumba amatafari. Umuntu arakora, dore bimeze nabi ko iki gihe. Uyu wari unabizi, ubukene bwari bumeze nabi, maze iminsi nguza niyenza ku mugore, dore ahubwo ako karaka. Akaraka karahari. Ahubwo reba agasuka dusimbuke, dore gihe naje nkazanye agatelefone karapfuye, mba naguhamagaye. Mba naguhamagaye nakubuze. Rwose nakubeshye, aka karaka nari nkakeneye pe. Karahari, dore nazindutse njya kubagara ibigori bihepfa aha muri Nyakigezi. Ka karima kawe disi. Ubu niho mvuye. Ndabagaye ntekereza ko ntanaguheruka, dore ntanatumanaho tukigira. Ibintu biba byaranze. Byaranze. Kwirwa mu rugo umuntu yiyenza. Nese hano ako karima kawe se biri kugendara? Biragenda. Urabona tuzasarura. Cyane rwose. Rwose ntuzanyibagirwe ariko. Naka kavura ko hejuru nikagwa. Ikirere kikagenda neza tuzasarura. Mwumva se? Naba ngize amahirwe nkazabona icyo mba mbeshya. Sha nari nkennye pe. Wowe rero icyo kiraka azagira undi ugiha. Ntawe, ariko tuzagikora nyuma y'ibyumweru bibiri. Bibiri? Nta kibazo, kiva kuba gihari gusa. Nzi ko gihari cyane. None kizabera hehe? Kizabera kwa wa musore bita Karori ka mudugudu. Uramuhanyagira n'amafaranga sha. Ntari afite. Ajyana amafaranga, agomba kuduha amafaranga kabisa, ayo yo twayabonye. Urumva? Ahubwo reka nze njye kumureba. Atagira undi muntu ahikira hakiri kare. Ntabwo yagitanga. Sibyo? Kuko urabizi nijya mufundi aha ngaha bose bazi. Yego. Si njyewe? Ni wowe. Reka rero tugende. Noneho wewe icyo gihe tuzahurireyo. Si nyuma y'ibyumweru bibiri? Nyuma y'ibyumweru bibiri. Nandika umunsi urangira nkucaho. Yego. Maze reka kugira inshuti ni nziza cyane, inshuti nkawe. Rwose ni ukuri tuzavugana. Tujya guhurirayo. Uzazinduke tumubaze. Ariko nako karima uzanyibuke. Yego. Ako karima rwose tuzambwe tujya kubisarura ariko sha. Vuba cyane. Yego rwose. Ako karima ariko, ako karima uzanyibuke. Maze tujye tuzirye sha. Oya rwose mwana wa mama nabanye na so. Nawe so yari imfura. None urwengetse 15 y'uwo mugore ngiye kwita nyanywera, none wakaritse yose bose ndabasengerera. Mute uraho? Ko wambaye neza we. Agatenge wambaye agatenge keza, agapira ko sinakubwira. Ese agatambaro sinakubwira, wambaye neza cyane. Ubu se wambaye nabi. Wambaye neza, ntago uzi ibibazo mfite, komeza uvuge gutyo. Ufite ibibazo? Uzi ibibazo mfite? Mfite ibibazo we, ntago ubizi wowe ibibazo mfite. Ibibazo? Mfite ibibazo. Umva, byose byarashize. Reka ye. Umva. None umva, mbega urumva nyine ibyo murimo byose byarashize, nta kintu ndimo. None se ko duherukana umeze neza, mbona noneho dore nabaye. Mute, rega mfite ibibazo. Ni ukuri mfite ibibazo. Ufite ibihe bibazo se? Mfite ibibazo siko. Ngiye kumara icyumweru tutarya. Reka ye. Aha twa dushyimbo twari twarahinze munsi y'urugo twarashize, mbega nyine urumva nta kintu turiho. Ukuntu nari narabonye byeze se shaho. Umva, uriya mwaka nari nejeje, ariko nyine ntabwo byampiriye. Ewe, none se umutware bimeze bite? Umuriro gatuma mu gihe cy'ihinga nta kintu kiri kuboneka. Kandi mu gihe cy'ihinga wakagombye kuba ufite amafaranga, ufite nyine buri kimwe, ufite utuntu two kurya mu nzu. Aha, byarakomeye, ni ukuri utagira ngo ndi aha, byarakomeye. None se ubwo ntabwo ujya gukora we ngo ubone udufaranga? Biroroshye se? Ntabwo byoroshye. Gute se? Ntabwo byoroshye, umutware wanjye amaze igihe adakora, mbega birakomeye. Yabaye iki se? Afite ikibazo? Ntabwo mbese ikibazo afite. Reba buno rero hariho akazi kenshi: kubumba amatafari, guhinga, kubagara ibishyimbo n'ibigori no kwikorera amabuye. Birakabyo birayi, ariko njye yarabibuze. None se ubwo byaburiye he? Aha byarabuze ni ukuri. Mva rero nkubwire kabwe, ugomba guhaguruka ugakura amaboko mu mufuka ugakora. None se ubwo uzajya wirirwa wicaye mu rugo, umugabo niwe ukora wenyine? Mugomba gufashanya. Kuri kuvuga gutyo ko nta usubizi ko nakoraga. None se nimba warakoraga byagenze bite? Mwino minsi nimba nararwaye, nimba narasamye, nanjye ubu simbizi. Cyore ntago mbizi rwose. Sha simbizi kuko nsigaye numva nta mbaraga mfite. Subizi ko nakoraga. None se ubwo kantu ubwo none urabona bimeze bite muri iyi minsi? Aha nyine bimeze nabi. Bimeze nabi cyane. Ni ahantu hose. Ni ahantu hose. Aha. None se ubwo wari uje kundeba? Nari nje kukureba. Hari akantu nashakaga kukubwira nyine. Akantu? Aha. Akahise we. Reka nkakubwire. Agira ngo nyine ungurize amafaranga 30,000. 30,000? Kari byinshira. Aha ntabwo ari menshi ariko nawe. Ubwo se urabona ndayakura hehe kantu? Erega ugomba kumenya ko amafaranga yabuze inshuti yanjye. Ese ko ari wowe nshuti ngira nta wundi nayaka, urujya njye kuyaka. Ego ko mana, ku buryo najya kuguha 30,000. Ubu se nabikura hehe? Nakuri bingurize. Aho mperuka gukora ejo bundi bampembye 10,000. 10,000 narabikoresheje. Mfite ka business mba ndi gukoramo. Bangira ngo ndebe ko byibuze kakungu. Pfunda imitwe ariko yame. None se ubwo ninyaguha naranguza iki? Babarira nawe mbwira. Wambabare kuko ugashakisha no mu nzu koko. Nshakishe se ndakura he? Nukuri oya, nukuri mbabara wimakanira ari we nari nizeye nuko. Nta wundi muntu nizeye niwe nizeye. Mva rero reka nkubwire. Ugomba gukura amaboko mu mufuka ugakora, byo kuguza nta mafaranga mfite. Aha, habe n'igipfumuye ugira ngo uyangujije ukayanguza ubu ngubu. Nuko ukwezi kumwe namaze kuyaguha. Ariko nyakuguza wayamuyakuye he? Nukora umugabo wawe ngo nta kazi afite, ubwo ntago wamubwira akajya yirirwa hano muri karitsiye ari gukora abumba amatafari yikorera n'amabuye, ubwo ntago yaba umugabo se ufite amafaranga. Nyine wenu yama nkakemura utubazo ndiho. Nukuri ukwezi ntago ndi bukurenze. Ese ubundi ayo mafaranga ukeneye ni amafaranga angahe? Ni 30. 30,000. None se ubwo reka nkubwire, n'ubundi uri inshuti yanjye kuva na kera, ntago waza ngo ntakire mbwire ngo bimeze gutya na gutya ngo nkuburire nabibona dukeya. Urabizi ko turi inshuti. Kuguha amafaranga ntacyo byari bintwaye pe, kuko ndanayafite. Ariko urabyumva nayabyiringiro. Ubu byiringiro koko naramuka mbajije amafaranga ye nkayabura nzamubwira ngo iki? Kandi urabizi ni mubi cyane. Ubwo naramuka aje kumbwira ati sister maye amafaranga nakubikije nayaguhaye we Kamire n'ukuntu nzi kutishyura nzayakura. Ukwezi kumwe nzaba nayishyuye. Ukwezi kumwe uzaba wayampaye. Ukwezi kumwe naga amafaranga azadushwanisha urabizi. Urabizi kuri inshuti yanjye nago ukwezi kumwe nzaba nayabona. Nzayahingira rwose nzahingira nzayabona ukwezi kumwe. Rero nubwo ndi mubi. Byiringiro we n'umusazi. Yagutangira no mu muhanda akagukubita. Numvishe amateka yo ndabizi, numvishe amateka ye. Ndamuzi. Nkubwire rero inshuti yanjye. Ngiye kuguhereza 15,000 kuri telefone andi nafite mu ntoki. Ariko ukwezi kumeza nk'aya mafaranga yanjye. Ariko ngiye na telefone mfite, ayandi wenda uze kujya kuyambikuriza. Uze kuyabikuza nibyo biba byiza. Ayo ibu yampaye ufite aho, none andi nayo urajya kuyambikuriza. Okay, ubu rero n'ubundi nari ngiye guhaha hano mu gasoko, ubwo ndaza kuyakuraho andi reka nyaguhe mu ntoki. Ndaza gukuraho ayo guhaha andi nyaguhe, uzabone ukuntu ugira ute uyampereza ukwezi gushize. Ukwezi kumwe. Ntutayampa. Nuko nakubwiye ngo Ntutayampa. nzayahungire rwose, nzayaguha amafaranga yawe. Okay. Kanyaguhe sha, ariko nutampa amafaranga yanjye, nutampa amafaranga yanjye. Ubu rero amafaranga ngaya 15,000, andi ndaza kuyakura kuri telefone ndayaguha. Aya mafaranga, Yesu we! Iki Andi yagereza kuyamasanga api? Ndaguha mu kanya nimva mu gasoko, ngiye, dore ngiye guhaha. Ubu se aruzuye ra? Reba neza, bara neza, aruzuye rwose. Si yuzuye? Aruzuye. Ibihumbi cumi na bingahe? Na bitanu. Mu kanya ndi ndaza kuza kuyagira, kuyafata. Twumvikane. Nayo. Rero baza undebe hano. Ukwezi kumwe. Kumwe. Mbe nabonye iki? Kumwe. Mbe nabonye iki? Amafaranga yawe. Okay, urakoze cyane. Ubwo rero amafaranga urayabonye, sibyo? Ngiye kwigendera, ugende ukora ibyo ukora, nanjye ngiye guhaha mbone ukuntu nteka. Byiringiro mu kanya na arabaje na mama na papa. Ngiye kuyakura kuri telefone ndayaguha. Mu kanya ndaza kuza. Sawa rero, ugire umunsi mwiza. Urakoze. Mutesi arayampaye we. Mutesi arayampaye. Ngiye kugenda ngure umuceri, ndajya no mu ntuza, no mu isoko, ngure n'igitebo cy'ibijumba, ngure n'ibirayi n'amamesa, n'ibishyimbo. Mbega ibiryo ngiye kurya! Umva noneho ba bana bahariye hirya bajya baza gushukura, sinzi ko ndi bubahe. Ngiye guteka neza. Uriya mugabo ndaje ubu arahita ambwira ngo arashaka n'icupa, ndamugura rimwe ritarenga. Ntago rimwe ni rimwe, ntago ndirenze. Imeze bite boss? Kari ntose umeze neza? Sawa muhungu wanjye. Rya gare uracyarifite? Ntabwo se mwana wambaye rino gare nkarigura. Iri gare ryanjye rero urebe. Ryanjye iri ngiri. Ndashaka 60,000. Ariko ni ikibanza cy'umurimo. Ya. Ntabwo ari ikibanza cy'umurima, ni igare. Nshaka igare. Nshaka utu business nshaka gukora, nshaka kuzajya njya gucuruza amagi, njya kurangura udukoko aho hirya no hino. Makagare kanjye none mfite gahunda, ndashyushye. Ngira njye mpite nkugurira igare. Kandi ibintu byo kumenda ubireke, Kalisa, uri inshuti yanjye. 60. Akiri igare rishobora kuba rinakomeye. Rirakomeye, ni rimwe ryavuye. Skol ifite ibituza, ariko naryo rijya muri gym. Ndaguhangaye. 60. 60 ni menshi kare. Oya. 60 ni menshi. Ase nta na phone mfite. Rega nari noneho reka ngo amafaranga 20,000. 20 nje. Oya. Rega mfashe umuvandimwe. Kuva nakave buyenzi. Aha abantu. Se wamangaye. Naguhangaye. Byibura. Nk'umuhungu wanjye nabanye naso. 52. 5. Dore reba. N'ubutambi. Byanatwariye. Cyane. Ibizigo byose n'ihene wajya uzipakiraho ku gitaro ukagenda. N'urutambi. Reka dukore ibintu bive mu nzira. Kankubwira amafaranga numva ngomba kuguha. Reka nguhe 35. 40. Uri umuhungu wanjye nabanye naso, kandi nimba utayamava mu nzira nigendere. Inga. Weya buretse. Rega nshaka business, nshaka gukora business. Okay. 40. Nyishyura. 40 noneho. Ndayemeye. Yego. Ariko nayigonya afite hano, ngomba kujya kuyazana mu rugo. Yego. Hari ikibazo? Nta kibazo. Njya amafaranga yawe ngasanga igare ndiko nari meze neza, amafaranga yaguha 40 yawe. Nta n'avance se ubanje kunsigira mbe nko agacupa hirya ari mu rugo. Ngomba kuyaguha. Hari ikibazo? Oya nta kibazo. Sawa. Kaya ntuzance nyuma ngo mukirigurishe. Oya. Sawa. Kuko mbona uza gutyo se nashyira hano. Nta no kunsuhuza ngo ninzane hano, wowe wari ufite ubwo imishinga yawe yapanye, nta kunsuhuza ngo ninzane ra. None bivuze ko yaguhaye. Umugore wanjye mwiza we, zana rero bigishyushye vuba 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 se. Oya, ariko se buretse. None None se se iki? None se wabanjije ukareka tukaza Genda kubwiye ngo tukarya. uzana amafaranga tuyabarire, tugire ibintu twikorera. Mba nkuhaye angahe se? Iki? Oya, ubuguru kugira ngo uyajyane Umva uhite ugira- nkubwire, zana 15 yihuse, urwagwa hariya rwahiye rugishyushye. Ariko vuba vuba. ngaho ariko Ntubizi nk'ibintu se ko uvuze. ariko bimeze. Twari twapanze Aya, ngo iki? Ibyo bintu by'akawunga n'ibiki, ibyo Twari ngibyo twapanze nabwiye ngo ngiye amafaranga sinjye uzayishyura. Niba se rero uzayishyura? Nzayishyura nyine. Nayo nkuwatwe ngere napanze ko ndibigirire ibirayi n'ibishyimbo, nuyoboye ko ntukumbuye. Ngo dakomboye? Si 30 twakubwiye, andi 15 biravamo. Ubwo ugiye gusengera za nshuti zawe. None ngomba kubereka ko ndi umugabo w'umukire ufite ahangaha hose, mba nakoze kabisa hose nzi. Ariko Ariko ntabwo bizi. Ariko ubwo bamenya aho yavanye, aho byina bagize. Nayavanye shavuze vuba vuba, winani inzu rwaga bagiye kurumara. Nayo nkwa, ni ukuri nayo naguha. Kandi ubwo uraje. Oya, nayo Ubwo naguha. uraje. None si ibyo nibyo twari twavuganye? Ubwo uraje. Ntabwo ibyo bintu twari twabivuganye, ibintu twavuganye. Mva agiye nkubwire rero, zana amafaranga, ibindi uzo kumbwira nyuma. Iyo mishinga yawe ntabwo nyizi, ugenda uhahisha hasigaye, nibitavamo birakureba. Oya, ndaguha oya, nako ntabwo mbyemera. Ariko wakubwira uri mu biki wewe? Umva, Ntabyo shyiraho amafaranga, nemera, shyiraho ntabyo amafaranga nemera, nayo cyangwa naguha bize ni ukuri. kuba ibibazo bikomeye Oya, cyane. nayo nkuha.